Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ishimwe n'ikuzo bikwiriye Allah subhanahu wa ta'ala, mahoro n'imigisha bisakare ku ntumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, we nabi we n'abamukurikiye n'abazamukurikira kugeza ku munsi w'imperuka. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko natwe yadushyira muri abo. Nyuma y'ibyo bavandimwe b'Islam kazi, uyu ni wa munsi w'isomo ryacu, isomo rya tawhid. Tumaze iminsi yo twibukiranya ku nkingi z'ukwemera, tukaba tugeze ku nkingi yo kwemera ibitabo by'Imana, ariyo nkingi ya gatatu mu nkingi esheshatu zigize ukwemera. Ubushize rero twaganiriye ku gitabo cya Qur'ani ntagatifu, nk'igitabo cyasozereje ibindi bitabo, ari bwo butumwa Imana yahishuye bwa nyuma bugenewe abatuye isi, akaba ari ubutumwa bwuzuye kandi butunganye. Ndetse twabonye yuko itandukaniro hagati ya Qur'an n'ibindi bitabo byayibanjirije harimo kuba Imana yarasezeranye ko izarinda Qur'an mu bihe byose, ikaba itazahindurwa na rimwe. Icyo ngicyo ni kimwe mu itandukaniro. Hanyuma ikindi nanone harimo kuba Qur'ani ikubiyemo ibimenyetso simusiga binyura ubwenge, ndetse n'ibimenyetso bihuye n'ubuhanga, aribyo twita science. Ndetse ariko ubwo ntabwo Qur'ani ariyo ihuje na science, ahubwo science ni ihuje na Qur'ani, kubera ko icyabanjije ni Qur'ani. Qur'ani ibyo yagiye ivuga, noneho abize ibirebana n'ubuhanga bagenda babivumbura bikaza bashingiye ku bumenyi atari ibyo kwemera, ariko bakaza gusanga bihuje n'ibyo Qur'ani yavuze mbere yabo mu gihe yabatanzeho kirenga ibinyejana icumi, n'ubwo imyaka irenga igihumbi. Urumva kuba Qur'ani yavuga ikintu mbere y'imyaka igihumbi abantu bakabaho batakizi batari bakivumbura, hanyuma nyuma y'imyaka igihumbi Qur'ani yo yarakivuze, abahanga bakaza kuvuga ngo burya twasanze na science cyangwa se ubuhanga twasanze nabwo ariko bivuga. Ibyo ngibyo byatumye hari benshi mu bayoboka Islam, wenda tuzagenda tugaragaza ingero zidusoza iri somo tugezeho, bamwe ndetse bakora mu bigo bikomeye cyane harimo nka NASA, cya kigo gikomeye cyane cyo muri Amerika, harimo benshi bagiye baba Islam no mu bindi bihugu bitandukanye, cyane cyane bashingiye kuri ubwo buhanga bavumbuye nk'abahanga, ariko baza gutangazwa n'icyo gitabo cya Qur'an kimaze imyaka igihumbi cyo cyarabatanze kubivuga, kandi bikumvikana yuko uwo cyahishuriwe ari we ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ntabwo we nko ku giti cye nka we ntabwo yari afite ubushobozi bwo kuba yagira kuri urwo rwego, cyane cyane yuko yari umuntu ufite imibereho yari iciriritse, umuntu wabyirutse ari umushumba aragira, hanyuma yabyiruka atazi gusoma no kwandika. Ntabwo rero byashobokaga yuko yari kuvuga ibyo bintu, byaje bikaba ubuhanga bwaje gukomera bukemezwa n'abo bantu. Ubushize rero twari twabasezeranyije ko tuzagaragaza zimwe mu ngero, ingero zigaragaza ubuhanga. Iyo tuvuze ingero uvuga ngo ntabwo twabivuga byose, ariko tuzavuga zimwe mu ngero zigaragaza ubuhanga butandukanye buri muri Qur'an. Tuzatuvuga urugero Qur'an yavuze na aya aho iboneka, hanyuma tuze kugaragaza icyo science yaje kuvuga, nanone tugaragaze n'imyaka iri hagati y'ibyo bintu. Ibyo ngibyo rero icyo bimaze, nk'uko Imana subhanahu wa ta'ala yatugaragarije muri Qur'an muri suratu Fussilat aya ya 53, Imana iravuga iti sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Iyo aya iboneka muri suratu Fussilat aya 53, Imana iravuga ngo tuzabereka ibimenyetso simusiga. Ibyo bimenyetso Imana izabibereka ahantu hakurikira. Imana iti fil afaq, al afaq ni ukuvuga ngo ibirebana n'ikirere. Imana iravuga ngo tuzabereka ibimenyetso byacu simusiga,
bigaragaza ukuri kwa Qur'an, bigaragaza yuko ubutumwa bw'Imana, ubutumwa bw'intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndetse binabereka yuko uwisilamu ari inzira koko y'Imana. Imana iravuga iti ibyo bimenyetso simusiga tuzabibereka babibone fil afaq, tuzabereka mu kirere ibirebana n'ubumenyi bw'ikirere bwo n'ikimana ishaka kutubwira. Imana iti wa fi anfusihim, ndetse no muri bo ubwabo uko baremetse. Umva ngo imibiri yabo uko iteye, uko iremetse, uko umubiri wubakitse, ibiwugize, uko ukora, ibyo ngiye Imana iravuga iti nabyo harimo ibimenyetso Imana izabereka. Ubwo ni ukuvuga ngo iyi aya irerekana ngo hari izindi aya Imana izavuga zigaruka cyane ku kirere n'ibigikubiyemo n'ubumenyi bwacyo bwagiye bushimangirwa na science, ariko Qur'an yaratanze abo bantu babahanga kubigaragaza. Imana iti wa fi anfusihim, nanone tuzabibereka dukoresheje abo bantu ubwabo uko baremetse, uko bateye, ibibagize umubiri wabo, uburyo wubakitse, uko bakura, uko baba. Imana iti hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, Imana iti kugeza ubwo bizabagaragarira bakabyibonera yuko iyi Qur'an ari ukuri, ari ubutumwa bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iyo ni aya itangira, urumva yuko ira twinjiza noneho mu bindi byinshi by'ingero tuzagenda tubona, ariko tumaze kubona ko Imana imaze kubisezerana ivuga ngo tuzabereka ibimenyetso bigaragaza imbaraga z'Imana, bigaragaza ukuri k'ubuyisilamu, bigaragaza ukuri k'ubutumwa buri muri Qur'an ko ari amagambo y'Imana, bigaragaza ubutumwa bw'intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko ari amagambo y'Imana y'ukuri. Imana iti kandi tuzabibereka dukoresheje ibyo bibonera n'amaso yabo, ubuhanga bwo mu kirere ndetse n'ubuhanga burebana n'imiterere y'umubiri wabo uko baremetse. Ubwo ni uvuga birebana na biology, kumenya ubuzima bw'umuntu uko abayeho, umwana avuka ate. Turaza kubona ingero wende ku mwana umwanya uzagenda utwemere izo. Nanone Imana subhanahu wa ta'ala impamvu rero itwereka ibi ngibi ni inyungu ebyiri. Ntabwo Imana ntabwo byari binaniye kuba gusa ngo mwemere ko Imana iriho gusa, cyangwa mwemere ko Islam ari ukuri gusa, cyangwa mwemere ko Qur'an ari ukuri gusa, cyangwa gusa ngo ndavuze ngo mwe mukurikira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imana ishatse yabikora gutyo, ariko Imana kuko yifuriza abagaragu bayo ibashakira kuyoboka, yabashyiriyeho ibafasha kwemera uwo murongo mwiza, kandi bibanyuze ubwenge. Ibintu birimo inyura bwenge byumvikana, umuntu akavuga ati koko ibi ngibi ni ukuri. Ibyo rero birimo inyungu eshatu zinini cyangwa z'ingenzi. Inyungu ya mbere, hari inyungu ku bantu batemera Imana. Kugira ngo abantu batemera Imana bibafashe yuko bagomba gutekereza, cyane cyane abantu bakunda ibintu bifatika, bagomba gutekereza kuri ubwo butumwa bamaze kubona, bikabashoboza kuba bakwemera Imana bakamenya yuko koko ubu butumwa bw'Imana ari ukuri turi kuvuga. Ngo ni kubatemera Imana, Imana ivuga ngo hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, kugeza ubwo ngo bizabagaragarira nawe ubwabo bakabyibonera yuko Qur'an ari ubutumwa bw'Imana, yuko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ari intumwa y'Imana koko y'ukuri, ntibakomeze kumushidikanyaho cyangwa se kumuhakanya. Iyo ni inyungu ya mbere kubatemera Imana. Kubemera Imana nanone dusanzwe turi abayisilamu twebwe, nanone harimo kutwongerera ukwemera kwacu no kudukomeza. Kuko hari igihe wenda umuntu aba adasobanukiwe yagera mu hanze akajya agiramo kwibaza ariko ubu ngubu inzira ndimo ese byaba koko ari ukuri. Ibyo rero nanone bigamije kugukomeza no kugira ngo urusheho kugira icyizere hamwe n'uko wayobotse koko, ariko naho bizanakubaka ukomeze gukurikira iyo nzira ukomeye wumva koko wahisemo neza. Aho niho Imana iduhanga ingero. Imana iravuga iti wa qul alhamdulillah saurikum ayati fata'rifunaha, Imana iravuga iti ngo shimira Imana uvuga ngo alhamdulillah ku Imana yaranyoboye. Imana itariko saurikum ayati wariko, Imana iti hamwe no ku Imana yarakuyoboye, Imana iti Allah ati nzongeraho kukwerekana ibimenyetso byanjye wowe wemeye Imana yayoboye kugira ngo ubimenye birusheho kugukomeza. Nanone iyo turebye neza Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, intumwa y'Imana Ibrahim kuko tubizi wa ifqala Ibrahim rabbi arini anzur ilayka,
Ibrahimu yasabye Imana arayibwira ngo Mana nyagasani nyiyereka nkurebe oya uwo ni Musa alayhi salam Ibrahimu ubwo yasabye Imana Rabbi arini kaifa tuhil mauta Musa niwe wasabye kubona Imana ariko Imana ntabwo yabimwemereye ariko yamweretse ibindi bigaragaza imbaraga zayo Ibrahimu uwo yasabye Imana arayibwira ngo nyagasani arini kaifa tuhil mauta Mana nyagasani nyereka uko uzura abantu uko uzabazura ku munsi w'iberuka bizagenda gute ndashaka kubimenya Imana iramubaza ngo qala awalam tu'min Imana ibaza Ibrahim iti ese yewe Ibrahim kugeza ubwo urinda gusaba ngo Imana nkwereke uko nzazura abantu ese ntabwo unyemera ntabwo wemera ko ndi Imana yawe ifite imbaraga n'ubushobozi qala bala walakin liyatma'inna qalbi Ibrahim aravuga ngo nyagasani ndakwemera ahubwo nagira ngo umutima wanjye urusheho kugira ituze urumva yuko rero mu bimenyetso nk'ibi ntagarukwa ko kwemera tutagusanganywe ariko biratwubaka mu kizere biratwubaka mu kugira ituze mu kurushaho kunyurwa tukavuga ngo Imana ibyo yatubwiye ni ukuri koko natwe turabyiboneye ibyo bikarushaho kutwubaka Iyo rero ni aya igaragaza uburyo aya igaragaza uburyo yuko ibimenyetso nk'ibyo ngibyo Imana itanga iba ibiduhaye kugira ngo turusheho kwemera ndetse no kugira ituze no kumva yuko inzira twahisemo ari ukuri kandi kudashidikanywaho Ingero tuzagenda tubona zitandukanye turahera ku rugero rwa mbere nkuko Imana yabivuze muri Qur'an ivuga iti tugiye kureba icyo bita al-ijazul ilmi fi tibbi wal ulum at-tibbiyya tugiye gutanga nk'ingero nkeya zigaragaza ubuhanga bwa Qur'an yatanze abantu ubwo cyo tuba tugaragaza hano uvuga ngo ni ibintu Qur'an yavuze mbere abahanga nyuma y'ibinyejana birenga 10 aho siyanse itangiriye kwandikwa no kugaragazwa mu buryo busobanutse bakaza gushimangira bya bindi byemejwe n'ubundi na Qur'an imbere yawe. Ingero tugiye guhera kubirebana nibirebana n'imibereho y'umuntu uburyo Imana subhanahu wa ta'ala yagiye igaragaza uko umuntu abaho ubuzima bwe n'ibyiciro agenda anyuramo. Iyo turebye muri Qur'an Imana muri suratul mu'minun Imana iravuga iti wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin Imana iravuga iti ngo twaremye umuntu intangiro ye n'inkomoko ye twamuremye mu ibumba ibumba cyangwa igitaka Imana iti thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin ubwo Imana yabanza kuvuga intangiro yacu ariho kuri Adam Imana yamuremye mu ibumba cyangwa mu gitaka Hanyuma niravuga iti abandi bamukomotseho rero guretse Adam abandi bamukomotseho Imana iravuga iti thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin Imana iti nyuma yaho abandi bamukomotseho Imana iti twabaremye tubakomoye nutfatan nutfa ni ukuvuga ngo ni amazi za ntanga iyo umugabo n'iyo umugore zihura zigakora zikavamo umwana umubyeyi agasama hanyuma agatwita kugeza igihe azabyarira ariko urumva umuntu akomotse mu ntanga ariyo ari amazi y'intanga ahura umugabo n'umugore hanyuma Imana iravuga iti nyuma yuko abanza kuba ariya kariya gatonyanga cyangwa se kamazi Imana iti nanone muyindi aya nuko tuzaza kwibona imbere Imana yayise khuliqa min ma'in dafiq Imana yavuga ngo muri suratu at-tariq Imana yavuga iti umuntu twamuremye mu mazi arizo ziriya ntanga dafiq amazi ataruka yihuta kandi ni nayo mpamvu biology cyangwa se ubuzima bw'ubumenyi bw'umubiri w'umuntu bugaragaza yuko iriya ntanga ibifite speed zo ku rwego rwo hejuru cyane
ari nazo ziyipushinga cyangwa zikayisunika kugeza ubwo igenda igahura no n'umugore noneho hakabamo kuba umwana atangira kubaho. Ndetse bagaragaza yuko muri biology yuko intanga iramutse mu burwayi bushobora kubaho hari speed y'intanga n'uburyo intanga ishobora kuba igenda gakeya cyane byo bishobora kuba impamvu yo kuba umuntu atanabyara. Niyo mpamvu Imana yakoresheje ngo khuliqa min ma'in dafiq atadafuku ni nko gutaruka kintu kihuta cyane niryo jambo Imana yakoresheje. Nuvanga Imana yaremye umuntu mu mazi ataruka kandi afite umuvuduko. Uwo muvuduko niwo uyaha imbaraga zo kuba havamo kuvuka k'umuntu. Ibyo ngiyo muri biology niko bihagaze niko bimeze. Bivuga ngo Imana iremeza yuko umuntu aturuka muri ariya mazi ataruka kandi yihuta. Hanyuma Imana iravuga iti rero thumma khalaqna nutfata alaqatan. Imana igiye kutubwira noneho ibyiciro umuntu atangira. Yatangiye ari amazi y'intanga, yamaze guhura habayeho gusama, ibyo turabizi. Yamaze iyo rero gusama bibayeho umuntu atangira ibyiciro noneho byo kugenda ahinduka muri nyababyeyi y'umubyeyi we. Icya mbere yamaze kuba amazi y'intanga, yamaze guhura. Imana iti kandi ayo mazi Imana iravuga ngo fi qararin makin. Ijambo ryose riri muri iyi aya riragaragaza ubuhanga kandi bukomeye cyane bwa Korani ndetse bwemejwe n'ubuhanga bwa science. Imana yavuze ngo ahantu ari amazi abikwa iyo hamaze kubaho ririya sama. Imana yahise ngo fi qararin. Imana yavuga ngo iyo ntanga twayishyize mu buturo ngo butuje bukomeye kandi burinzwe. Ubuhanga bwose science igaragaza muri biology uburyo nyababyeyi hari ahantu intanga iba ibitse nyuma yuko habayeho gusama n'ahantu hatajya murabizi n'indwara ntabwo zigeramo. Ibyata ku muntu bimwataka nyine yageze ari mu kuvuka icyo gihe ariko umwana ukiri hariya Imana yavuga ngo fi qararin makin. Imana yavuga ngo uyu muntu hariya atangirira iriya ntanga iyo hamaze kubaho gusama. Imana yavuga ngo twamubitse twamuhaye ubuturo aba Mariya amezi 9 Imana byise ngo ni fi qararin makin. Imana yavuga ngo ni ahantu hatuje kandi harinzwe. Nuvuga ngo nta ibintu byose bishobora kubangamira umuntu hariya ntago bihagera. Umwana agomba kubamo hariya arinzwe afite umutekano usesuye kandi hakaba hamushoboza nanone gukura ko hari kuba arinzwe kandi akanakura. Ibyo ngibyo nibyo Imana ishaka kugaragaza aho ngaho. Imana iti thumma khalaqna nutfata alaqatan. Hanyuma bivuye ku mazi y'intanga rero bitangiye kuba turabyita akabumbe k'amaraso. Ubwo niko icyiciro cya mbere gitangira bivuye ku mazi y'intanga yahuye hanyuma bibaye akabumbe k'amaraso niko umuntu atangira ubuzima bwe. Imana iti fakhalaqna al'alaqata mudghatan. Imana iti nyuma y'ikibumbe cy'amaraso noneho umuntu ahinduka ikinyamanyama. Imana iravuga iti fakhalaqna almudghata 'idhaman. Imana iti umuntu atangira kugira ikinyamanyama noneho gitangira kwibumbamo ishusho y'ibintu atangira kugenda azanamo udutoboro utw'amatwi utw'amaso atangira kugenda ari ikinyamanyama kigenda gifatika. Imana iravuga iti fakhalaqna almudghata 'idhaman. Yava kukuba ikinyamanyama agahinduka noneho amagufa umubiri ukomeye noneho amagufa. Imana iravuga iti iyo amaze kuba amagufa noneho Imana iti fakasawna al'idhama lahma. Bivuga ngo inyamira banze ikaba inyama ikaza kuba amagufa. Imana iravuga iti noneho operasiyo yindi ikurikiraho Imana iti noneho ya magufa twongera kuyambika umubiri n'inyama. Bivuga ngo murumva ukuntu bikurikiranye, habanje amazi y'intanga hakurikiraho akabumbe k'amaraso hakurikiraho ikinyama cya kinyama kiza guhinduka amagufa. Noneho ni nayo mpamvu ubona inyama nizo ziri inyuma y'amagufa kuko habanje amagufa hanyuma Imana yambika amagufa inyama. Imana iravuga iti fakasawna al'idhama lahma. Imana iti hanyuma izo nyama nazo turazambika. Imana yakoresheje inshinga yo kwambika. Urabona ni nkaho umubiri wambitswe ku magufa.
nuko ngo amagufa ari imbere akaba twikiriwe n'iki atwikiriwe n'umubiri cyangwa se ikimana yise inyama imana iti thumma ansha'nahu hanyuma nyuma yaho imana iravuga iti thumma ansha'nahu khalqan akhar imana iti hanyuma nyuma yaho noneho dutangira kumushoboza gukura ari muri nyababyeyi noneho muri size uko uko umwana agenda noneho akura ibintu ari bitoya bigenda bikura kugeza kugiye cyo kuvuka noneho yamaze gukura ku buryo bwo kuvuka ariko tubyumve neza ibiba biri gukura biya byatangiriye kuri cyakindi imana yamaze kwambika umubiri amagufi imana yamaze kuyambika umubiri hanyuma ubwo icyo gihe nuvanga ibice by'umubiri byose biruzuye igisigaye noneho ni ugukura niba ari agatoki gatangira katagaragara ariko noneho kakagenda gakura umutwe ugenda ukura amaso agenda akura ariko akiri muri nyababyeyi mu nda y'umubyeyi we noneho umuntu akaza kugenda akura ku buryo ageze igihe cyo kuvuka ibyo turabizi nk'uko aba bantu babigaragaza ibyo ni ibintu bisanzwe imana iti fatabarakallahu ahsanul khaliqin imana iti tugenda tumukuza noneho ava mu cyiciro cyo gukura mu nda ajya mu kindi ibice byose bigenda bigaragara hari gihe haba hatagaragara ijisho ngo rigaragare hari gihe tangira agatoboro gatoya cyane kakenge nyuma yaho bikagenda bikura ariko aba yamaze kubihabwa icyo gihe iyi imana yambika umubiri yamagufa ariko noneho bitagaragara noneho bikagenda bikura ariko byose biriho mbese ariko bigenda bikura kugeza ubwo ageze igihe cyo kuvuka imana iti rero fatabarakallahu ahsanul khaliqin ngo ibisingizo byuzuye ubutagatifu nubwa Allah uwe umuhanga wo kurema kandi agatunganya we waremye neza kandi agatunganya nanone Allah subhanahu wa ta'ala imana iravuga iti waqad khalaqakum atwara niyo mpamvu imana iravuga iti malakum la tarjuna lillahi waqara imana irabwira abantu iti yemwe bantu nukubera iki mudaha imana agaciro n'icyubahiro Allah akwiye n'igitingiro akwiye waqad khalaqakum atwara ngo kandi yarabaremye mubaho mu byiciro bitandukanye urumva icyo kintu ni ikintu cy'igitangaza cyane imana isubiraho ikatwibutsa ngo tugitekereze neza biratuviramo kubaha imana bitwereka aho twaturutse bitwereke ko turi abantu b'abanyantege nke ukurikije inkomoko yacu imana irongera ikavuga iti yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath nanone imana subhanahu wa ta'ala iravuga nanone wa mwana aho abari mu nda hariya muri nyababyeyi hahanda barinzwe muri bwa buturo burinzwe nanone imana subhanahu wa ta'ala igaragaje n'umubare wa ziriya ngobyi ziba zimurinze cyangwa se hariya haba hamurinze imana iravuga ngo uriya muntu imana iratubwira ngo yakhluqukum fi butuni ummahatikum ngo Allah abarema mu nda muri nyababyeyi z'ababyeyi banyu z'aba mama banyu khalqan min ba'di khalqin mukagenda mukura muva mu cyiciro mujya mu kindi muri nyababyeyi nko twabisobanuye imana iti fi dhulumatin thalath imana iti imana yakoresheje ngo mu myijima itatu imyijima ni ukuvuga ngo ni ikintu kirinze umuntu hahandi uriya mwana abari imana ikoresheje hahandi abari muri ziriya ngobyi eshatu umwana aba arinzwemo hariya hantu ibyo nabyo ni biyoloji ibyo ni ibintu bizwi bisanzwe ariko imana urumva inavuze n'umubare kandi n'ubundi nibyo n'abaganga bagaragaza nk'uko twabivuze ariko ibyo ngibyo abaganga ntabwo aribo batanze Korani kubigaragaza ahubwo ni Korani yabigaragaje mbere nk'uko ni intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ivuga iti min kullin yakhluqu min nutfati rajuli wa nutfati almar'a intumwa y'Imana iti buri wese yaremwe avuka mu ntanga y'umugabo n'intanga y'umugore zahuye iyo ni intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hanyuma haza science iza kubishimangira nyuma y'ibinyejana birenga icumi hano rero harimo bya byiciro tuvuze uko ari ibyiciro umuntu atangira abanza kuba amazi ya ntanga igahura n'iy'umugore hanyuma habaho gusama agatangira ari akabumbe k'amaraso
hanyuma bigatangira kuba bikongera kukiraho kuba ikinyamanyama hakaza kuba amagufa hanyuma igafata amagufa ikayambika umubiri buri kintu cyose mu miterere yacyo hanyuma nyuma yaho umuntu agatangira gukura ibice byose bimaze kuzura noneho igihe kikagera akavuka hanyuma agajya hano imusozi akava muri nyababyeyi umubyeyi we ndetse Imana subhanahu wa ta'ala iranavuga iti thumma sabila yassara ndetse Allah subhanahu wa ta'ala nkuko bigaragara muri suratu Abbas Imana iravuga iti kandi Allah yorohereje umuntu inzira yo gusohoka mu mubyeyi we uburyo umuntu avuka Imana izo nzira irazoroshye ahangaha rero icyo ni cyambere kigaragaza biriya byiciro uko bigenda bitandukana uko umuntu agenda aremetse uburyo rero harimo ubuhanga uburyo harimo ubuhanga bugaragara muri Qur'an nuko ibingibi Qur'an yagaragaje ari nabyo ubuhanga buriho bugaragaza imibereho y'umuntu uko atangira uko arangiza kugeza avutse no kuvuga ngo ibyo ni ibintu bisanzwe mu buzima bw'abantu n'ubundi ku buryo niko nabahanga n'abaganga babisobanura ndetse niko banabigaragaza ibyo rero bikabigaragaza ubuhanga bukubiye muri Qur'an nkuko Qur'ani yabigaragaje kandi ibyo ngibyo science kaba yarabigaragaje nyuma y'ibinyejana birenga 10 hafi 13 Qur'ani iyo yarabatanze uruvu myaka irenga 1,000 Qur'ani yarabivuze abahanga batari babigeraho bakagenda babijyaho nyuma icyo nashye ne kigaragaza ubuhanga bukubiye muri Qur'an ikindi twavuzeho nanone ni birebana n'ubuhangange bwa hariya muri nyababyeyi n'umutekano ubuhari ku buryo umwana bari mu mutekano usesuye nta kintu na kimwe gishobora kumugirira nabi cyangwa kumuhungabanya cyamusanga hariya hano kubera ubwirinzi n'umutekano Allah subhanahu wa ta'ala yahashyize ariyo mpamvu Imana yavuze iti walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin Imana iti umuntu twamurebye tumukomoye mu ibumba nko twabivuze ariko Imana iti hanyuma yantanga habayeho gusama Imana iti rero tumushyira muri bwa buturo burinzwe kandi cyane kandi bukaba ari ubuturo burinzwe kandi bumushoboza gukomeza gukura no gukora ibyo agomba bitabangamye kugira ngo n'umubiri nawe abashe gukura ahangaha rero ukuri kurimo nuko ibi bigaragaza yuko Qur'ani ari igitabo gikubiyemo ubuhanga kandi abantu babahanga nabo bemeje yuko ibyo ngibyo ariko bimeze ariko kuri ndetse hakaba hagaragaramo yuko n'abahanga bagaragaje yuko ibirebana n'imibereho y'umwana yuko nyababyeyi ifite ubudahangarwa bukomeye cyane ndetse n'uburyo yubakitse nyababyeyi ikaba ari urugingo rukomeye cyane rufite ubudahangarwa kandi buremetse mu buryo butangaje cyane ndetse uburyo umwana urimo abarinzwe afite umutekano kandi atuje kandi akomeza no gukora uburyo umubiri we ukura ibyo ngibyo birashimangira yuko Qur'ani ari bwa buhanga kandi bikaba ari ubumenyi koko ari amagambo y'Imana subhanahu wa ta'ala reka wenda dufate undi rugero rumwe ariko dusozerezaho wenda tuzakomeza turacyagaragaza ingero zigaragaza ukuri kwa Qur'an ariko zirebana n'ubuzima bw'umuntu turacyari ku buzima bw'umuntu n'imiremekereye n'uburyo ateye mu bice bimugize duhereye ku ivuka ry'umuntu uko agenda atangira imibereho ye n'ibyiciro bitandukanye twavuze naho aba yantanga cyangwa se iyo hamaze kubaho isama muri nyababyeyi uko harinzwe afite ubudahangarwa Qur'an yahise ngo ni qarari makin tugiye kureba nanone ikindi gice cy'umubiri gikomeye cyane nanone Imana subhanahu wa ta'ala yashimangiye iby'Imana yashimangiye rero hari ikindi nanone gikomeye cyane kirebana n'uruhu rw'umubiri w'umuntu
tujye kubanza twumva ikimana ivuga ubwo Qur'an iri kuvuga turi turazirikana neza imyaka imaze Qur'an imaze imyaka 1456 ubu turi mwaka 1443 kuva intumwa y'Imana yimutse ariko iyo dushaka kureba imyaka Qur'an imaze ubwo nuva intumwa y'Imana yimukiye i Madina hashize 1443 ariko turongeraho na 13 yamaze hehe yamaze imaka ko naho Qur'an yarahishurwaga muri iyo 13 naho Qur'an yarahishurwaga ngo tukaza kubona imyaka 1456 ubwo rero ni ukuvuga ngo ibyo bintu nibyo niyo myaka ubwo butumwa bwa Qur'an buba bumaze reka dufate urundi rugero rwa kabiri Qur'an imaze imyaka iruvuze hanyuma tuze kubona igihe abandi bahanga nabo babiboneye Imana iravuga muri suratu Muhammad suratu Nisa aya ya 56 Imana iravuga iti innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhab innallaha kana azizan hakima Imana iravuga iti ngo babandi bahakanye imana bagahakana ibimenyetso bigaragaza ko imana iriho bagahakana imana imana iti abo ngabo tuzabinjiza tuzabashyira mu muriro utazima imana iti kullama nadijat juluduhum ngo uko umubiri uzajya batwika aho niho nshaka ko dukurikira neza uko umubiri uzajya utwika imibiri yabo umuriro uko umuriro bazabagiye mutazima uzajya utwika imibiri yabo n'uruhu rwabo ngo niruzajya rurangira Imana iti tuzajya tubongera urundi ruhu rushya undi mubiri w'inyuma liyadhuqul adhab kugira ngo bumve ububabare bw'ibihano iyo ni suratu Nisa aya 56 ikiri muri aya rero ni ukuvuga ngo iyi irimo ubundi buhanga bwa siyanse buvuga ko ari nabyo nyine abahanga baje kugaragaza impuguke cyangwa abahanga mu bumenyi bw'uruhu bagaragaje yuko iki gice cy'inyuma cy'umubiri uruhu aha dukora niho hari icyitwa sensitivity nukuvuga ngo aha niho wumva niba ari ukuri urwara iyo ari aha ngaha nibwo wumva nuvuga ngo uyu mubiri wose dufite ugiye uriho ibice bikurikiranye bitondekanyije harimo rero iki gice cy'inyuma ariho hitwa center of sensitivity nuvuga ngo niho hantu ubasha kumva ikigukoze wanga nyine mpamvu Imana ivuga ngo uruhu nirushiraho kubera ko jahannama yamaze kurutwika kugira ngo bumve ibihano Imana izagomba kubaha urundi ruhu rushya kuko uwo mubiri utariho ntago babasha kumva iki ntago bakumva ntago bakumva ibibakoraho cyangwa ibibababaza ibyo rero birumvikana ngo aha ngaha niho bita niho hantu hatuma umuntu yumva ibimukozeho ibibabaza ibimushima na aha ngaha babyumvira ubwo ni ubuhanga bwa siyanse bw'ubumenyi bw'uruhu nuvuga ngo ntago ibice byose hari igice gishobora kuvaho umuntu agasigara ameze nk'uwo batenye ikinya ku buryo nta kimukoraho ngo acyumve aho ngaho rero ubwo ni ubuhanga bwa Qur'an yagaragaje mbere y'uko abasiyantifike babivumbura yuko ku mukuruhu rw'umuntu harimo igice aricyo gihatsi bita markazul ihsas nukuvuga ngo niho hantu umuntu abasha kumva ikimukozeho icyo gice kiramutse kivuyeho ikigukozeho cyangwa ikikubabaza ntago wacyumva ni nayo mpamvu Imana yavuze ngo kugira ngo bazumve ibihano nuko Imana izabasubizaho rwa ruhu rwamaze gushya kugira ngo babashe kumva ibihano by'Imana bivuga ngo urwo ruhu ruvuyeho ibihano by'Imana ntago babyumva ibyo bikaba bisobanuye ngo rero aho hantu niho habitse kumva no kumva ibikoze ku muntu ku mubiri we icyo ngicyo nicyo kigaragara muri Qur'an ibyo ngibyo nanone n'ubundi buhanga bugaragara muri Qur'an ibyo ngibyo rero abahanga bose mu by'ubumenyi birebana n'uruhu n'imikorere yarwo bagaragaje yuko icyo gice cy'umubiri hano ku ruhu rw'inyuma ariho hari
ahari ibyumvirizo byo kumva ikimukozeho ikimubabaza bivuga ngo aho hantu haramutse yavuyeho nago umuntu yakumva ikimubabaza ububabare rero bwumvikanira aho ngaho niyo mpamvu Imana ivuga ngo kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab li'annahu qad zala markaz al-ihsas bil'alam kuko mbe urwaruhu rumaze gushya ubwo nuvuga ngo ahantu ho kumva ikibabaza hagize gute hashizeho havuye ubwo basigaye ntacyo bumva kandi bihano bagomba kubyumva mu bubabare bwabyo niyo mpamvu Imana ivuga ngo badalnahum Imana ivuga ngo tuzabasubiza urundi ruhushya kugira ngo babashe kubyumva icyo ngicyo nacyo kirumvikana icyanyuma rero urugero dusozerezaho nanone ni ikindi kintu gikomeye cyane kitwereka ubuhanga bwo muri Qur'an ndetse ubuhanga bwo noneho bwanaje nyuma cyane ndetse bikaba ari ikintu kigaragaza ibitangaza nanone bya Qur'an ibyo byo tubisanga muri suratul qiyama hari benshi bayizi la uqsimu biyawmil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama imaniti ayahsabu al-insanu allan najma'a izama bala qadirina ala an nusawiya banana wajhu dalala an nasiya fi hadhihi al-aya tushiru al-ayatu al-karima ila anna al-banan yumayizu kulla insanin an siwahu wal-bananu fi al-lugha atrafu al-asabi' waqad thabata yaqinan anna basamati al-asabi' tumayizu kulla insanin فاستخدمتها الجهات الأمنية دوليا لهذا الغرض من شاء ماشي يا آية سورة القيامة آية يا يقطع الدنيا كني إلى تقولك إتشين إتشين وجيكم يا تشانة تجارا غزا وهم غابو كوي يمر القرآن النعاتيف أهو ما نبغى نقول أيحسب الإنسان أن نجمع عظامه إيمان ربك يا بانو بتمرة munsi wizuka abantu batemera imperuka imana irababwira ngo ese umuntu atekereza yibwira ko allan najma'a izama ngo umuntu yibwira ko tutazabasha guhuza ya magufa ye yatatanye nyuma yuko umuntu apfuye umubiri ugatandukana ngo umuntu yibwira yuko ku munsi imperuka imana itazashobora guhuza amagufa ye yatatanye ngo yongere abe muzima azuke niko umuntu yibwira kuri babandi bahaka n'imperuka nyine n'Imana ibwira Imana iti bala qadirin ala an nusawiya banana Imana iti ntagari ibyo gusa twashu tuzashobora gukora Imana iti tuzanakora ibirenze ibyo bala qadirin Imana iti tunashoboye ala an nusawiya bananahu ngo tunashoboye kuzongera gusubiza kongera gutunganya kongera gusubiranya banana hu al banan ni tuno turongo two ku mitwe y'intoki iyi mitwe y'intoki muri kubyumva neza buri muntu wese arebye hano ku mitwe y'intoki ye iyi mitwe y'intoki nyine n'ibice bigize utu turongo turimo iki nicyo Imana yavuze cyitwa banana hano rero iki Imana ishaka kugaragaza irashaka kugaragaza yuko izazura umuntu mu buryo bwe kandi afite ibice byo byose harimo n'iki gice Imana ivuze kimutandukanya n'abantu banda bari bo bose bivuga ngo azazuka ari we nyawe nicyo bishaka kutubwira ngaho ubuhanga bwa siyanse burimo n'ubuherero tugaruke abagenda mu ngendo ibikumwe ntanubwo ari igikumwe gusa ariko murebe uburyo imitwe y'intoki ikoreshwa ubu ngubu mu rwego mpuzamahanga byashimangiwe n'abahanga batandukanye cyane abahanga batandukanye uwa mbere witwa William Herschel mu mwaka w'1858 yagaragaje ko oya uwa mbere kwanza yitwa Packinge uyu nguyu uyu muhanga yabigaragaje mu mwaka w'1823 umva n'ejo bundi cyane hagiye gushira ntanubwi harashira imyaka igeze ubu ngubu giye kuba 200 nitugera mu 23 azabashize imyaka 200 yonyine gusa icyo kintu bakigaragaje yuko
umuntu iyi mitwe y'intoki bagaragaje ko ni igice kidafite umuntu ahuza n'undi uwo ari we wese niyo mpamvu mu nzego z'umutekano ubu ngubu mu rwego mpuzamahanga iyo bafite data z'umuntu hano kuri iyi mitwe y'intoki ze kwa kundi bazifata wajya gutambuka ugakoramo bivuga ngo aba ari wowe nyawe kuko nta wundi muntu uhuza icyo gice n'undi na mugenzi we kandi igitangaza cyo kuri iki gice cy'umubiri cy'imitwe y'intoki nuko iyo umuntu agize iminsi hagati y'ijana n'ijana na makumyabiri ubwo nuvuga ngo umwana amaze gusamwa agize iminsi hagati y'ijana n'ijana na makumyabiri siyansi igaragaza ko ubwo n'amezi ane gusa bamaze kumusama umwana ugeze mu nda y'umubyeyi wagize amezi kuva kuri atatu kugeza kuri ane ibi bice bihita byikora kandi biba bimeze gutyo nta yindi mpinduka izongera kubaho bivuga ngo basanze ari cyo cyitwa identity y'umuntu ntashidikanywaho mu buryo bwa ari bwose ari nayo mpamvu mubona mu nzego z'umutekano mu rwego mpuzamahanga ubu ngubu nicyo kiri gifite imbaraga kurusha ifoto y'uburanga kuburanga barabuhindagura ariko ibi ngibi by'imitwe y'intoki ibi ngibi ntabwo bihinduka na rimwe ni nayo mpamvu imana ari cyo kintu yavuze muri korani itekereza abahanga wa mbere yakivuze mu mwaka w'1823 mu gihe korani yari imaze ubwo imyaka irenga 1100 ibayeho hafi 1200 yarabigaragaje mu gihe abandi batari babizi sitari izi ibyo bintu uyu muhanga niwe wa mbere undi wa kabiri nawe wabishimangiye hari uwitwa William Herschel uwo ngo nawe ni mu mwaka w'1858 hari yashize 30 ningahe uriya wa mbere abivuze nanone hari undi muntu hari undi mugabo witwa Francis Galton uwo ngo nawe yagaragaje yuko ifoto ifashwe y'imitwe y'intoki ishobora kubaho imyaka igihe kirekire cy'ubuzima bw'umuntu iyi foto itari yahinduka bishatse kuvuga iki umuntu ashobora kugufotora nonaho uyu munsi ariko mu myaka 20 imbere 20 yakureba wenda akabona atari wowe ibyo murabizi wafata ifoto yawe uri umwana uyu munsi ntabwo ari kugaragara uburanga burahinduka yewe n'ibara rigenda ryiyongera cyangwa rigabanuka bivuga ngo ifoto yawe mu myaka 20 ntabwo zaba ari wawe undi wakubona ntabwo yapfa kumenya ko ari wowe ariko uyu mugabo witwa Francis Galton mu bushakashatsi yashyize ahagaragara yaravuze ngo ifoto y'imitwe y'intoki ntigihinduka mu buzima bw'umuntu bwose ibintu byose bishobora kuyigeramo uko byagenda kose yahura n'imbeho yahura n'icyokere uko yabibitswe ntabwo ishobora guhinduka ibyo ni ubuhanga bagaragaje niyo mpamvu rero nanone mu mwaka w'1893 umugabo umwe wo muri Scotland umugabo witwa Edward Henry niwe washyizeho bwa mbere gutangira gukoresha uburyo bw'imitwe y'intoki mu buryo bw'ubuhanga cyane cyane mu birebana n'umutekano agaragaza yuko imitwe y'intoki aricyo yavuze ngo hiya alwasilatul muthla litahdidi huwiyati ashakhs ngo iyi mitwe y'intoki nicyo turacyita ngo iki ni indangamuntu niko yayikoresheje niyo ndangamuntu nyayo ishobora kugaragaza ko uwo muntu ari wa wundi atari uwundi ngo nicyo kintu cyonyine kiri ku mubiri w'umuntu gishobora kugaragaza yuko uwo muntu ari we wa wundi ndetse nta wundi ushobora guhuza nawe niyo mpamvu imana yavuze ngo tunashoboye ku munsi w'imperuka kuzamusubiza ya mitwe y'intoki ze nk'iyo yari afite kugira ngo tumutandukanye n'abandi ubwo imana yerekanye icyo gice kuko nicyo kimugaragaza koko ko ari we wagarutse atari undi muntu uri feke ubwo rero ni ukwerekana ngo ibi birashimangira yuko rero iki gice cy'intoki cyitwa imitwe y'intoki na twa turongo harimo utwihese harimo utuzeru harimo utundi tugenda duhura harimo utundi tudahura buri muntu wese afite ibye bidasa na mugenzi we niyo mpamvu uwabigufatiraho akavuga ati uyu ni wowe mu by'ukuri koko aba ari wowe aho rero imana yarakigaragaje muri ya myaka ishize yose ndetse imana subhanahu wa ta'ala ikaba yarabikoresheje
yaratanze iyo siyanse muri Qur'an imyaka irenga 1200 siyanse batari bamenya iryo banga riri mu mitwe y'intoki nyuma y'iyo myaka ariko Qur'an yarabigaragaje nibwo babashije kumenya iryo banga murabona yuko ubu ngubu ku isi hose mu nzego z'umutekano mu rwego mpuzamahanga bakoresha ibice by'imitwe y'intoki bakabifotora ugakoramo bivuga ngo ibyo bintu aho uzagera hose azaba ari wowe ariko uburanga abantu bari hinduranya murabizi hari abantu bakora ibyaha bagahita bihindura n'uburanga bakimaskinga ntibabashe kumenyekana ariko ikingi iki ntabwo gishoboka kugihindura kuko n'ubuhanga bwa siyanse bwabigaragaje numva twasozereza hano kubera umwanya ngo tuzakomeza ubutaha kugenda tugaragaza izi ngero turacyari gusa ku ngero zirebana n'ubuhanga bukubiye muri Qur'an kubirebana n'imibereho y'umuntu n'ibice bimugize ubwo tuzayivaho tujye mu bumenyi bw'ikirere tujye mu bumenyi bwo mwisi mu butaka tujye mu mazi mu nyanja ibyo byose tujye mu birebana n'inyamaswa n'amatungo ni na masomo maremare ariko icyagamije no kudufasha kugira ngo tubone yuko Qur'an ntagari igitabo gusa kirimo gusari no gusiba ahubwo ni igitabo kirimo ubuhanga butandukanye kandi bwose bugamije kwerekana yuko ari ubutumwa bw'Imana bw'ukuri cyane ko uwo yahishuriwe nkuko twabibonye ni umuntu utarazi gusoma no kwandika iyi sayansi se yaba yarayivanye he utarazi gusoma no kwandika bivuga ngo ni ubutumwa bw'Imana n'ikimana ishaka kwerekana سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته